Shuti bakunzi ba televiziyo Pride Face TV twongeye kwasuhuza amahoro y'Imana n'abane namwe mwebwe mudukurikira umunsi ku wundi mubari mu bihugu bya kure abari mu bya hafi ndetse n'abari mu ntara z'ano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turabashuhuje waba rero dukurikira utameze neza ndashaka kukwifuriza amahoro y'Imana mu rugo rwawe mu buzima bwawe mu byo ukora byose kandi nkwifurije guhirwa ikindi nuko nagura ko Yesu ari byose wowe rero dukurikira ugubwe neza kandi ukurikira ijambo umukozi w'Imana agiye kutugezaho uzagubwa neza rero uyu munsi uko bisanzwe twabazaniye wa mukozi w'Imana profete umuvugabutumwa ari we Kwizera n'umukozi w'Imana mwakunze n'umukozi w'Imana ujya ugaragara abagezeho ijambo ry'Imana mu masocial media atandukanye none niwe tujye kuwakirira Kwizera turakwakiriye ugubwe neza kandi Imana ikomeze kukugirira neza amen murakoze cyane nange kwasuza nshuti z'umusaraba bakundwa bene data n'ubundi nk'uko bisanzwe mwene so Kwizera Jean Pierre Imana iduha umugisha uyu mwanya rero ni umwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana reka dusenge hanyuma twumve ijambo ry'Imana Imana tugirire neza data si umwami wa Yesu Kristo kongiye kugushima no kuguhimbaza tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ubuntu bwawe n'imana n'imbabazi tugirira nyemerera uyu mwanya uruke ubane natwe kandi reka ijambo ryawe rigira imbaraga mu mitima y'abazaryumva uzakize imitima ya benshi mu izina rya Yesu Kristo kandi ubugingo bwacu wera Israheli buhembugwe n'ijambo ryawe urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo amen Imana iduha umugisha kandi Imana itugiriye neza mwifurije amahoro n'umugisha bituruka ku mwami wacu Yesu Kristo gubwa neza wowe ugiye kumva inyigisho wowe ugiye gukurikirana iki cyigisho nagira ngo nkubwire ngo Kristo uko yarejo n'uyu munsi niko ari birashoboka kuba waba urwaye birashoboka kuba waba utameze neza waba ufite ibibazo bitandukanye ariko ndagira ngo Kristo nyiri humure nyiri byiringiro nyiri umugisha abane nawe humura ntabwo ukomeza kugumera nk'uko wari umeze kuko ijambo ry'Imana rirakiza ni izina rya Yesu Kristo rero uyu mwanya ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye tugiye kuganira ni ijambo rivuga ngo Kristo yariho Kristo yariho Imana ishimwe cyane birashoboka kuba hari ibyo ubona bigutera hari ibyo ubona bikuruhije hari ibyo ubona biguhagaritse umutima ariko reka nkubwire ngo Kristo yariho mbere yuko ibyo byose bibaho Kristo yariho mbere yuko uburwayi bubaho Kristo yariho mbere yuko Imana ishimwe izo ntambara zose urimo gucamo zikubaho yariho niyo mpamvu zitaguhitanye niyo mpamvu bitakugizeho ubutware bitakugizeho ububasha ibyo ubona na amayekara ntago ariko Satani aba yagambiriye ku buzima bwa kuko ijambo ry'Imana avuga ngo icyamuzanye Satani icyazanye Satani nta kindi ni ukwica kunyaga gusenya no kurimbura rero ibyo ubona na amayekara ntago ariko aba yabigambiriye Uwiteka imbaraga ze ziraza zikanetraliza iyo myuka mu izina rya Yesu mbayikaze rero mu ijambo ry'Imana reka dusome ijambo ry'Imana dusanga urwandiko rwa mbere rwa Yohana turasoma ibice byaho bitatu bahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu Imana itugirire neza haranditswe ngo nimurebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze rwatumye twitwa abana b'Imana kandi niko turi nicyo gituma abisi batatumenye kuko batayimenye bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ni kurerekanwa icyakora icyo tuzi nuko Yesu Kristo niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba ukware kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko aboneye Imana iduha umugisha kandi Imana itugirire neza dusomye rero reka dusome na Zaburi ya 93 turasoma ku murongo waho wa kane haravuga ngo
amazwi y'amazi menshi murabu ukomeye w'inyanja Uwiteka uri hejuru abiru Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga kadusubiremo amazwi y'amazi menshi umurabu ukomeye w'inyanja Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga Imana iduhana umugisha ayo niyo magambo tugiye kuganiraho Imana y'amahoro itugirire neza kandi Imana ikomeze kunezeza imitima yacu cuti bakundwa bene data dusangiye amahoro abonerwa muri Kristo Yesu ndagira ngo mubwire ngo Kristo yariho haleluya aya ni amagambo yavuzwe na Yohana ubwo byari igihe gikomeye cyane cyari igihe cy'itotezwa ry'abakristo cyari igihe gikomeye cy'itotezwa ry'abavugaga Kristo bibiravuga ngo icyo gihe iyo umwami yategekaga itegeko n'iteka by'umwami byabaga ari kubaga bishatse kuvuga ngo icyo umwami yabaga ategetse bahita cyahitaga gikorwa cyangwa se bahitaga bagikora Imana yacu nishimwe cyane hanyuma ngo umwami arategeka aravuga ngo nimugende mushake abantu bose bavuga Kristo abantu bose bavuga ririya zina mubice hanyuma bageze kuri Yohana basanga Yohana arimo aravuga Yesu Kristo ukwari haleluya Mana yacu nishimwe cyane. Barabati Yohana rero nawe mubo twatumye kugirira nabi mubo twatumye kwita nawe urimo. Mana tugirire neza. Yohana aravati mbere yuko munyica. Turi ku ijambo riva ngo Kristo yariho. Haravuga ngo mbere yuko munyica, mbere yuko mungirira mureke mbabwire Yesu mvuga uwariwe. Mureke mbabwire Kristo ndimo mamya uwariwe. Aravuga ngo reka mbabwire ntabwo ari uwo twasomye mu bitabo. Mani shimwe cyane ntabwo ari uwo twumvise batubwira haleluya Yohana aravuga ngo uwo nabonye n'amaso yanjye haleluya ndetse uwo intoki zanjye zakoze si nibyo byonyine uwo naryamaga mu gituza uwo niwe Yesu mvuga Mana yacu nishimwe Mana yacu nihimbazwe haleluya ngo barangize Yohana nibamwica ngo baragenda babwira umwami baravuga ngo umwami rero twabonye umugabo witwa Yohana arimo aravuga Yesu Kristo ukwari haleluya ntabwo amuvuga nk'uwamubwiwe ntabwo amuvuga nk'uwamwumvise ntabwo amuvuga restara belle vostile kidashe ntabwo amuvuga nk'uwamusomye mu bitabo ahubwo ariho aramuvuga ukwari arimo aravuga Yesu kwari Imana ishimwe mwifurije mu bihurimo mu gihurimo aho uhagaze aho wicaye yaba ari kugisasira uryanyeho mwifurije kuvuga Kristo ukwari yaba urimo yaba ari amakuru uri gucamo yaba ari intambara urimo gucamo byikubuza guhamya byikubuza kuvuga Kristo ukwari Imana ishimwe cyane ngo baragenda babwira umwami baravuga ati mwami rero uyu mugabo witwa twahuye n'umugabo witwa Yohana mu byukuri akazi wadutumye gukora ko kwica abantu bavuga Yesu twabikoze ariko duhuye n'umugabo witwa Yohana uwe dusanze arimo aravuga Yesu Kristo ukwari Imana ishimwe ntabwo arimo aramuvuga ukwari ngo umwami ngo azabirarwa n'uburakari aravuga ngo Yohana ntabwo nshaka kwabaho uwo Yohana ntabwo nshaka ko yicwa urupfu nk'urw'abantu Mani tugirire neza ntabwo nshaka ko Yohana yitwa urupfu nk'urw'abandi aravuga ngo Yohana ndashaka ko mutegura haleluya ndashaka ko mutegura ingunguru y'amavuta turi ku ijambo rivuga ngo Kristo yariho Imana ishimwe mbere yuko bategura iyo ngunguru y'amavuta Kristo yariho ngo bategure ingunguru y'amavuta barangije barenyegeza cyangwa se baracanira amavuta aracamuka haleluya reka mbabwire uwacu yeza bivaraho Kristo ajya yivuga mani tugirire neza ngo maze Kristo aramanuka haleluya aramanuka havugana n'amavuta lesta la belle qui de shine more mana yacu nishimwe cyane nagira ngo nkubwire Yesu Kristo le bostico talazi di bone shine more ni haleluya afite imbaraga mana nishimwe cyane ngo havugana n'amavuta haraba ngo mwa mavuta mwe ni mwumva itangazo ugiye kuza muri mwe afite amavuta aruta yanyu ugiye kuza muri mwe afite amavuta aruta yanyu niyo mpamvu musabwa gutuza mana nishimwe cyane nubwo mwatamutije nubwo benyeje nubwo bacaniri ariko murasabwa gutuza amavuta ngo yumva itangazo amavuta aratuza
mane shimwe cyane ngo baragenda bafata Yohana Yohana baramuzana mane tugirire neza haleluya reka nkubwire cyuti umusaraba Kristo yariho mbere yuko baroga Kristo yariho mbere yuko izo ntambara zose uri mucamo zikubaho Kristo yariho mbere yuko covid za Kristo yariho kandi ibyo byose nkuko ijambo twarisomye ari hejuru ya kana birushimbaraga Imani tugirire neza cyane Yesu nashimwe oh haleluya ngomaze Yohana baramufata Yohana baramuzana aba haleluya aba reka mubwire abategereje kuko rwanditsoni ntago ari bake ni beti bitegereje yuko umwara haleluya ni byinshi ariko reka mubwire menestito salabile kidashanimo izina ryo witeka rihamba Imani ishimwe ngomaze Yohana baramuzana abantu benshi bari bamenyereye ifiti z'ibirayi bandi bamenyereye ifiti z'ibitoki abandi bamenyereye ifiti zitandukanye ngo ariko ngo muri ako kanya bagira amatsiko baravuga ngo reka tujye kureba Yohana reka tujye kureba Imana ishimwe baza ari benshi baza baje kureba ifiriti ya Yohana reka nkubwire nawe hari abategereje kubona ukorwa n'isoni nawe hari abategereje kubona umwa ariko siko restala bene kotani maragide se jambo ry'Imana avuga ngo siko bizaho kuba mutegereje Imana ishimwe cyane ngo baraza baje kureba Yohana ntabwo bari bazi amahoro bari baje kureba uburyo agiye gukorwa n'isoni bari baje kureba uburyo bagiye kumukaranga bari baje kureba uburyo ifiriti ya Yohana kuko amenyereza ibizu Imana ishimwe haleluya Yohana ngo araza bamugeza imbere y'ingunguru y'amavuta bari bacyamukije bari bacaniriye cyane Yohana amaze kuhagera ngo arangije arapfukama arasenga Imana ishimwe amaze gusenga agira iyerekwa abona ko mu mavuta haleluya hari uwamubanjirijemo reka nkubwire muri icyo kibazo urimo hari uwakubanjirijemo muri ibyo urimo gucamo hari uwakubanjirijemo niyo mpamvu lestita la belle qui destin nagira ngo wumve ijwi ryihumure nestarabi ntabwo bizaba guhitana ubwo burwayi iyo kanseri umva iyo ndwara ibyo bigerageza urimo gucamo ntabwo bizaguhitana Kristo ari hejuru yabyo kandi abirusha imbaraga Kristo ari hejuru yabyo kandi nestala bele kidasa abirusha amaboko mana yacu ni ishimwe cyane Yohana ngo arasenga haleluya reka nkubwire nshuti umusaraba mbere yuko uvuze induru mbere yo gusakuza mbere yuko ubona ko bicitse jupfuka musenga Imana haleluya ntabwo izagusiga Imana ishimwe muri byiza ngo ntabwo izadusiga ntabwo izaduhana iraduhetse haleluya ku mugongo wa reka mbabwire ijambo Yesu nashimwe Kristo wenyine niwe ujurera ntacutse haleluya ntabwo ajya cyutsa niwe wenyine nestarabine wavuze ijambo arava ngo abona hetse ku mugongo wanjye imvi zizarinda ziburuhenze ntibahetse Imana ishimwe mbagira ngo mubwire ngo we kwiheba we kwiganyira wikumva ko bicitse muri icyo kibazo urimo muri izo ntambara urimo ibyo ngibyo ubona bikugose ibyo ngibyo ubona bikuruhije ibyo ngibyo ubona waburi igisubizo Kristo niwe gisubizo kandi yakubangirijemo haleluya ngomaze Yohana baramuterura kuko yaragize iyerekwa ko hari uwamubangirije muri ya ngunguru y'amavuta hari uwamubangirije muri ya mavuta ngo baramuterura Imana ishimwe bamushyira muri ya ngunguru y'amavuta babaze kumushyira muri ya ngunguru y'amavuta Imana yacu nihimbazwe ngo bategereze umwanya Imana ishimwe bategereze umwanya ngo barebe ko Yohana yahiye barebe ko Yohana yabaye ifiriti nyi Imana itugirire neza nawe hari abategereje ku ibyo baguteze babona byaguhitanye hari abategereje ko abona wakozwe n'isoni ariko reka mubwire Yohana ngo ari mu ngunguru y'amavuta yuzura umwuka wera haleluya imbaraga z'Imana ziramanuka mwuka wera aramanuka Imana ishimwe Yohana atangira kuzura umwuka wera Yohana yatawe cyangwa se yajugunywe muri iriya ngunguru y'amavuta ari umusaza yari akuze ariko yuzura umwuka wera ari muri ya ngunguru
ingunguru y'amavuta kuko amavuta ari amaze kumva itangazo riturutse mu ijuru. Imana ishimwe, ndagira ngo nkubwire ubwo burwayi bwumva itangazo rituruka mu ijuru ko butagomba kuguhitana. Reka nkubwire iryo deni ryumva itangazo hala kotestini maragide shanibora riturutse mu ijuru ko nebone tarikwiye kuvaho icyo kibazo izo nambara ibyo ngibyo ubona bihagurukiye urugo rwawe. Ndagira ngo byumva itangazo riturutse mu ijuru ko bitagomba guhora ko bitagomba kugumaho. Le costita la zedebo e bone qui distance amavuta ngo yumva itangazo. Aya mavuta nta kindi yarashinzwe, yarashinzwe gutwika, yarashinzwe kotsa Yohana, ariko yumvise itangazo riturutse mu ijuru ageze muri. Ndagira ngo ubwire ikibazo haleluya urimo wuzura umwuka wera. Birashoboka ko intambara waba urimo wakuzura umwuka wera. Birashoboka ko ibyo waba urimo gucamo byose wakuzura imbaraga z'umwuka wera. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Yohana ngo yuzura umwuka wera. Yohana yuzura imbaraga z'Imana ngo arangize. Benshi bari bategereje, bari bakira aho ngaho. Imana ishimwe. Bari bakira aho bategereje kubona Yohana yabaye Filipo, bategereje kubona intumbi ya Yohana. Mani tugirire neza. Haleluya. Ngo maze muri ako kanya Yohana afata kuri ya mikuno ya ngunguru y'amavuta ngo ayifataho. Abari barabati bitubonye n'ibiki, arangije ahagarara hejuru. Imana ishimwe. Resta kotalima ahagarara kuri ya ngunguru y'amavuta, hejuru ya ngunguru y'amavuta. Bamubariza icyarimwe, niho bamubarije iri jambo baravuga ngo abantu mwavuze Yesu kwari, abantu mwahamije Yesu kwari, mbese nuko muzamera, mbese nuko muzasa, abantu mutiyandurishije. Imana ishimwe. Ibyisi nuko muzamera. Imana yacu ni ishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo ahangaha mubwire ngo intambwe, intera, urugero, urwego wa Imana yari kugejejeho rwose byurangwa no guca bugufi. Dawidi yabivuze neza, araba ngo kwicisha bugufi nibanze. Haleluya. Nibanze ryo kuzamurwa ugashyirwa hejuru, ariko kwishyira hejuru nibanze ryo gucishwa bugufi ndetse ugapfa ndetse ukarambara. Ndabaha urugero. Dawidi uko Imana yarushagaho kumugira neza, yarushagaho guca bugufi. Haleluya. Tekereza ubwo Imana yamugejeje ku rwego aba umwami, ariko akomeza kwiramya, akomeza kwihimbaza, akomeza kwibuka aho Imana yamukuye. Imana itugirire neza. Umugabo umwe bita Herode ngo aravuga, yari umwami ngo aravuga, ndagira ngo bakwishyira hejuru ngo aravuga, baramubwira ati Herode we noneho rero ntabwo ari ukuvuga gusa, ahubwo uvuze nk'Imana. Nawe yikomanga mu gituza yumva abaye Imana koko. Ako kanya marayika w'Uwiteka amutunga urutoki. Imana itugirire neza cyane. Arangiye ngo agwinyo kwishyira hejuru. Yohana rero abantu bamaze kumutangarira, bamaze kubona imirimo y'Imana, bamaze kubona imbaraga z'Imana, bamaze kubona ineza y'Imana kuri we, ngo baramubaza ngo bese Yohana we nuko muzasa, nuko muzamera. Arangiza abasubiza iri jambo twasomye. Haleluya. Arababwira ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze. Aravuga ngo urwo rukundo, haleluya, rwatumye twitwa abana b'Imana. Aravuga ngo kandi koko niko turi. Avuga amagambo akomeye. Aravuga ngo bakundwa, bakundwa, bakundwa. Ari kubwira abo yita bakundwa ni bande, ni babandi bari bategereje ko akorwa n'isoni. Abo yita bakundwa ni bande, ni babandi bari bategereje ko amwara. Imana itugirire neza. Aravuga ngo bakundwa bene Data, bakundwa bene Data. Nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana. Ngo kandi niko turi. Aravuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana. Aravuga ngo icyakora koko, icyakora uko tuzasa. Haleluya. Reka mubwire, nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Imana ishimwe. Nyuma y'ubu buzima bwo gutotezwa, nyuma y'ubu buzima bwo kubabara, hari ubundi buzima, hari aho badapfa. Imana itugirire neza. Aravuga ngo icyakora uko tuzasa, uko tuzamera ntabwo kurerekanwa. Uko tuzasa, uko tuzamera ntabwo kurerekanwa. Ngo icyakora icyo tuzi, icyo tuzi nuko Kristo niyerekanwa. Haleluya. Kristo niyerekanwa tuzasa nawe, ngo kuko tuzamureba ukwari. Ntiyarekera aho ngaho. Aravuga ngo kandi
ntabwo ari twe twenyine ahubwo umuntu wese ufite ibyo byiringiro muri we umuntu wese ufite ibyo byiringiro byo kuzamubona haleluya lila bele vostiko tali malagidesa umuntu wese ufite ibyo byiringiro byo kuzabana na Kristo umuntu wese ufite ibyo byiringiro byo kuzamubona aravuga ngo yiboneza uwo nguwo yiboneza nk'uko nawagize gute aboneye mane tugire neza ayo magambo yayavugaga ahagaze hejuru y'ingunguru y'amavuta ngo baramureba babona si wa Yohana wa wundi bajugunye mu ngunguru y'amavuta ngo babona uruhu rwe rwahindutse babona umubiri we wamaze kuba nk'umwana muto kuko yari amaze kuzura imbaraga z'umwuka we mane tugirire neza no mu kibazo urimo no mu ntambara urimo no mu byo urimo gucamo ndagira ngo ntutakaze ibyiringiro muririmbyi Israel mbonye yararirimbye aravuga ngo ibihe nibikakumare imbaraga z'umutima birasohoka ko hari ibyo ucamo n'ibyurana ariko ibihe urimo gucamo uburwayi urimo ufite uyu munsi wa none intambara urimo gucamo zikukumara haleluya imbaraga z'umutima ze gutuma utakaza ibyiringiro ze gutuma utuka Imana ntabwo Imana yananiwe Imana itugirire neza haleluya Yesu Kristo amaze kwitegereza Yohana amaze kureba Yohana uburyo ahamije uburyo agize guhamya ko atishyize hejuru ahanga Yohana yagombaga kubabwira ati mwatubonye abavuga Imana uko bikwiye uko tumera mwatubonye abavuze Kristo kwa ruko tuzaga Yohana yaranzwe no guca bugufi Yesu amaze kumwitegereza amaze kwitegereza uko guca bugufi yari afite mu mutima we amaze kwitegereza ko atigeze yishima kubanzi be Imana tugire neza yirata Imana ishimwe ngo arangira mwa Yohana we ngwino haleluya ngwino reka nkubwire ikigeragezo utihamagariye kirimo kiragusunikira mu cy'Imana igushaka ikigeragezo utihamagariye ndagira ngo ubwire ngo kiriho kiragusunikira mu cy'Imana igushaka Imana yacu nihimbazwe Imana yacu nihabwe icyubahiro Yohana Yesu araba Yohana we ngwino njye kukwereka uko tuzamera ha Imana ishimwe ngwino njye kukwereka uko abavuze Yesu neza uko bazamera ngwino njye kukwereka uko abahamije uko abizera tuzamera Mane tugirire neza ngo ako kanya bazana ibitekerezo barati Yohana se ko tumukize mu ngunguru y'amavuta tukatubona ntacyo abaye ese turekera ngo bajye inama umwe muri aba batereka tumunogora amaso tumukuremo amaso Imana ishimwe tumukuremo amaso nitumara kumukuramo amaso tujye kumuta kukirwa ipatimo nari nkubwiye ngo ikigeragezo utihamagariye kiribo kiragusunikira mu cy'Imana gushaka Mane yacu nihimbazwe cyane Yohana baramufata baramujyana bajya bamunogora amaso bamaze kumurogora amaso kumukuramo amaso bajya kumuta ku kirwa ipatimo umva ibyabereye ku kirwa ipatimo haleluya Mane yacu nishimwe cyane bazi ko bamwise bazi ko bamugiriye nabi bazi ko agiye kumuta ku kirwa ipatimo bazi ko inzoka na za sikoropiyo bizamurirayo bazi ko noneho ntabuze bazi ko bamurangiye Lila kotasta ndagira ngo mubwire ubusima bwa urabona ugeze hafi urabona umeze na ariko reka mubwire cyuti umusaraba nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu ongera ugira ibyiringiro ongera wambara imbaraga ongera ukomere ongera ugwize imbaraga z'umutima kuko Uwiteka ari hejuru ya kandi abirusha amaboko Uwiteka ari hejuru yabyo kandi abirusha imbaraga ibyo bikuruhije ibyo bikunanije ibyo bikuremereye umutima Uwiteka ari hejuru yabyo kandi abirusha imbaraga haleluya Yohana amaze kugera ku kirwa ipatimo umva amagambo yanditse niho yandikiye iki gitabo cy'ibyahishuwe haleluya yandika amagambo akomeye aravuga ngo ku munsi w'umwami haleluya liko tastile baragidesha aravuga ngo ndi mu mwuka ku munsi w'umwami wanjye Imana ishimwe cyane haleluya umva umuntu wari mu mwuka Imana itugirire neza haleluya umuntu bamaze kunogora amaso
umuntu bamaze gutakwikirwa ipatimo ahataba abantu ahata mane shim bazi ko agiye bazi ko amurangi arandika ngo atangira guhishurirwa arabaho ku munsi w'umwami wa ngo nari mu mwuka ngo ngiye kubona umva rero ahangaha Kristo yaramaze kubona ko amaze guhamya nubwo avuye mu ngunguru y'amavuta yagize guhamya atigeze yirata arabaho ngo ngwino njye kukwereka uko tuzasa ngwino njye kukwereka uko tuzamera imana shimwe nabo bibwira ko bamugiriye nabi kumbi barimo baramusunikira mu cy'Imana imushakaho bariho baramusunikira mu mugisha bariho baramusunikira aho Imana imushaka arandika aravuga ngo ngiye kubona ngo mbone ijuru Imana ishimwe mbone ijuru rakingutse Imana tugirire neza ngo mbone abamarayika ngo mbone abantu inzovu n'uduhumbi ngo mbone Kristo haleluya ngo abone abamarayika abone abakerubi abone abaserafi abone ibizima n'abakuru Imana tugire neza ngo ariko si ibyo byonyine yabonye yabonye n'abantu inzovu n'uduhumbi ngo aravuga ngo abamarayika baravuga ngo mbese bariya ni bande Imana yacu ni isimwe reka mbabwire nimuhumure nimuhumure nimukomere abera tuzataha Imana ishimwe abera tuzataha aho batarira ahataba gutotezwa ahataba uburwayi wabo wabakijijwe Mani tugirire neza tuzata icyama muri aba bantu inzovu n'uduhumbi Yohana yabonye nawe ukazaburimo nanjye nkazaba ndimo Mani ishimwe cyane haleluya ngo agiye kubona ngo barabaza abamarayika babaza Yesu baravuga ngo mbese bariya ni bande Imana ishimwe bariya ni bande ni bantu ki bavuye he ko twari tuzi ko ijuru ari iryacu bariya ni bande bavuye he ni bantu ki umva Imana ishimwe ngo Yesu arasubiza ati bariya ni mwe kubavuga nabi nimubarebe nabi reka mbabwire bariya Imana ishimwe nabavuye muri irya simbi iyo mubabaro nabamesha ibisura byabo babyejesha lestako tali malabi babyejesha amaraso y'umwana w'intama w'Imana Imana yacu ni ishimwe cyane haleluya haleluya nabihangane Imana ishimwe nabihangane nabamesha ibicura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama w'Imana nabizeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwabo Imana ishimwe haleluya nabakunze kuzaboneka kwe Imana tugirire neza ngo arangize ngo agiye ngo Kristo atangira kubona ibyo mu ijuru ngo Kristo ngo icyo gihe ngo azakenyera haleluya ngo ngo nimwicare azahabwa ngo nimwicare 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 muruhuke ababwire ngo mwarakoze Imana tugirire neza ngaravuga ngo nimwicare muruhuke bwoko bwanjye nimwicare muruhuke bana banjye nimwicare haleluya abona koye amaraso y'igiciro ngo narangiza ntabwo azarekera Imana ishimwe cyane ntabwo azarekera ngo ahubwo ngo azakenyera Imana ishimwe azakenyera aduhereze si ibyo byonyine ngo azafate umwitero lestita la bere kide stand azafate umwitero ngo narangiza Imana ishimwe ngo aduhanagure aduhanagure amarira yose twarize reka nkubwire amarira urira uyu munsi wa none uraje uzayahozwa Imana ishimwe cyane haleluya zaburi Imana itwaza biravuze ngo hari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga nari ndi kwabwira ku ijambo rivuga ngo Kristo yariho mbere yuko ingunguru y'amavuta bayitegurira Yohana Kristo yariho Imana ishimwe cyane nawe ndagira ngo nkubwire ngo mbere yuko ubaho Kristo yariho Imana ishimwe mbere yuko ibyo bikurwanya bikugeraho Kristo yariho mbere yuko ubwo burwayi bukugeraho Kristo yariho Imana ishimwe mbere yuko iyo myaka ugezeze uyu munsi uyigeza utarashaka Kristo yariho Imana itugirire neza kandi afite imbaraga zihagije rwose zo kukugirira neza Imana yacu ni ishimwe cyane mbere yuko abaroga baroga Kristo yariho kandi abarusha imbaraga ijambo ryavuze ngo iki ijambo ryavuze ngo amazi asuma guhorera kwayo gukomeye cyane ni inzuzi ziteye hejuru ngo Uwiteka uri hejuru yabyo
abirusha imbaraga reka nkubwire ibyo urimo gucamo byose ibyo urimo guhura nabyo byose Kristo abiri hejuru kandi abirusha imbaraga Kristo ari hejuru y'ubwo burwayi Mane shimwe ubona bukubu ugukomereye Kristo ari hejuru y'izo nambara urimo ucamo Kristo ari hejuru y'izo ngorane urimo uhura nazo ubona yakubujije amahoro Kristo ari hejuru Imana ishimwe y'ubwo burwayi ari hejuru y'intambara izo waba uri gucamo zose Imana tugirire neza Yohana bazi ko apfuye bazi ko bamurangije bazi ko ibyo birangiye bazi ko agiye kunywa bazi ko agiye gukorwa n'isoni babona ahubwo Imana ishimwe cyane niko barushagaho kumusunikira mu cy'Imana imushakaho niko barushagaho kumusunikira mu mugambi w'Imana Imana tugirire neza haleluya ndagira ngo uyu munsi wa none ndagira ngo wowe ukurikiranye inyigisho birashoboka cyane ko hari ibyo waburimo gucamo ukabona ko hari Imana yakwibagiwe ukabona ko hari Imana yakuretse ukabona ko hari itakikumva ariko reka nkubwire naho yagiye irakumva kandi kwitayeho ntabwo yakuretse cyuti umusaraba ntabwo yakuretse Imana ishimwe ya ikureka ahawe abahari bagiranye ibyo ngibyo urimo gucamo byose izo nambara uriho uhura nazo zose Imana ishimwe cyane ni ziriho zigutegura mu cy'Imana igushaka kandi nagira ngo mubwire ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mwiza wicika intege wikumva ko birangiye wikumva ko bicitse wikumva ko ahawe harangiye nababwiye ngo kuva nababwiye ngo nta hantu kure cyane habaho Imana itakura umuntu na nahantu kure cyane habaho Imana itageze umuntu Imana ishimwe kandi reka nkubwire wikwinubira ibyo bigeragezo urimo gucamo wikwinubira ibyo bigeragezo bigukomereye urimo ugenda uhura nabyo kuko ibigeragezo ni isabune y'umukristo ntanganirira ijambo ibigeragezo ni isabune y'umukristo niyo mpamvu Yakobo yabivuzeho aravuga ngo harahirwa uwihanganira ibimugerageza ngo kuko namara kwemerwa Imana ishimwe kuko namara harahirwa uwihanganira ibimugerageza rero tukiri mu isi nta mahoro yuzuye twabona muri isi Imana ishimwe muri ibi byavuze ngo kwa data niho gusa hasendereye amahoro rero tukiri muri isi nta mahoro yuzuye tubona muri isi wikwinubira rero ibigeragezo Imana ishimwe ahubwo saba Imana saba imbaraga zo kubicamo saba imbaraga zo kumenya uko ukwiriye kwitwara muri icyo kigeragezo kuko niko ijambo ryavuze ryavuze ngo harahirwa uwihanganira ibimugerageza harahirwa uwihanganira ibimurushya harahirwa uwihanganira ibimugora harahirwa uwihanganira kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba azambikwa ikamba ry'ubugingo Imana ishimwe Yohana rero yari ihanganye amaze kwihangana Imana imugirira ikizi ijya kumwereka uko tuzamera Imana ishimwe haleluya Imana yacu nihimbazwe Imana yacu nihabwe icyubahiro ntabwo ngo na Kristo azakenyera aduhereze Imana ishimwe ndakwifuriza kuzaba mu gitaramo cyabe ndakwifuriza kuvuga Kristo kwari kugira ngo nawe Imana ishimwe uzemererwe kwinjira mu gitaramo cyabe uzemererwe kwinjira mu rurembo Siyoni kuko Bibiliya avuga ngo hanze hazaringana abarozi n'abantu basenga ibishushanyo n'abakunda kubeshya bakabikora Imana tugirire neza Imana yacu niduhana umugisha Imana yacu ninezeze imitima yacu ndakamubwire nshuti mukundwa mwene data wicike intege wisubire inyuma kubera ko Kristo yariho
mbere yuko aho yari niyo mpamvu bya bindi byose wagiye uhura nabyo niyo mpamvu bya bindi byose byagiye biza ariko ntibyaguhitana nuko yariho yariho niyo mpamvu yarabinetralije abitesha gatiro yarabinetralije nibyakugeraho uko bya yarabinetralije nakubwiye ngo ibyo uhura nabyo namayeka yarabinetralije ukora impanuka ariko ntiyakwica kandi umugambi wa satani wari ukugira ngo akwice akurimbure yarabinetarije urarwara yewe kujya kwa muganga ariko uyu munsi wa none uri muzima yarabinetarije Imana tugirire neza haleluya niwapfa kubera ku mugambi w'Imana ari mwiza kuzwa kubera ko Kristo yariho Imana ishimwe yariho rero reka nkubwire ni nako ijambo ry'Imana rivuga Yohana yakomeje kubivuga harango mbere na mbere hariho jambo kandi uwo jambo yari Imana kandi uwo jambo yahoranye n'Imana rero yariho wigira ubwo witikine wisubira inyuma wikumva ko wikumva ko bicitse Kristo yariho haleluya turashimira data wa twese haleluya Kristo umucunguzi wacu ko yariho mbere yuko tubaho yari niyo mpamvu yabwiye Yeremiya amubwira amagambo akomeye arababwira ngo Yeremiya we nakumenye mbere Mana yacu ni ishimwe cyane nakumenye mbere ndakweza mushyiriraho kugira ngo ube umuhanuzi uhanurire amaha listi talabere kidasta rero Kristo yakumenye mbere nibyo urimo gucamo byose wowe birashoboka kuba urimo gutungurwa ariko Kristo ntabwo arimo atungurwa ntabwo yatungurwa ku buzima bwawe Imana itugirire neza kandi nuba imbere y'Imana n'umutima ukunze nuba imbere y'Imana n'umutima uhamye uzahishurirwa umugambi Imana igufiteho ku buzima bwawe kubera ko yaravuze ngo nta kintu kizaberega itagihishuriye haleluya abagaragwa intore zitakira kumubona nijoro Imana tugire neza haleluya rero nuba imbere y'Imana ugasenga n'umutima utunganye n'umutima umenetse Imana ishimwe Imana izaguhishura umugambi wayo ku buzima bwawe ntabwo uzatungurwa Imana izaguhishurira ibiri imbere Imana izaguhishurira ibyo uzacamo Imana izaguhishurira ibigutegereje Imana tugirire neza ntabwo abakristo akenshi batungurwa kuko byinshi biba Imana iba yabibashuriye kuko niko Kristo yavuze ngo sinyibita abagaragu ahubwo muri inshuti zanyu Imana tugirire neza rero mu buryo bwose bwo gusenga dusengeshe umwuka iteka niko ijambo ry'Imana rivuga ngo igihe kirageze ndetse kirasohoye ngo ubwo abasenga data haleluya ubwo abasenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka Imana ishimwe igihe kirageze ubwo abasenga data ubwo abasenga Imana rurema ubwo abasenga Imana ishobora byose ubwo abasenga Imana Uwiteka haleluya ngo bamusengera mu kuri no mu mwuka ngo kuko data ashaka ko bene abo aribo bamusenga Imana ni umwuka n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu kuri no mu mwuka Imana tugirire neza ndagira ngo nawe uharanire kuba muri bene abo Imana ishaka kuba yisenga ereka ntabwo ari abantu bose munyumve neza ntabwo ari abantu bose ijambo ryavuze ngo igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abasenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka ngo kuko data ashaka ko ni ukuvuga ngo hari abashaka hari abashaka ko bamusenga ngo arashaka ngo bene abo haranira rero kuba nawe muri bene abo ngabo data ashaka ko bamusenga kandi mu gusenga kwawe usenge mu kuri no mu mwuka ni ryari Imana itugirire neza abantu bajya bakunda kugira confusion yo kwibaza ese mu kuri no mu mwuka ni hehe mu kuri no mu mwuka ni ryari Imana itugirire neza haleluya mu kuri ni ugukizwa Imana tugire n'ugukizwa mukuri n'ukwihana ibyaha byawe mukuri n'uguca bugufi ukumvira Imana
mukuri n'ugusenga ari kuhamanya n'umwuka kuri gusenga mana ishimwe atari gutera waraza erega amagambo menshi ubwira imana siko gusenga niyo mpamvu turashimira Kristo haleluya mana ishimwe haduhaye umwuka wera haraba umwuka wera ni utunihira iminiho myiza ni utunihira iminiho kuri data avanga abadata mari tugire neza adusengera imana ishimwe cyane imana tugirire neza twasomye ijambo rivuga ngo hejuru hejuru haleluya hejuru y'ibyo byose amazi asuma hejuru y'ibyo bikomeye hejuru y'ibyo biteye ubwoba hejuru y'ibyo biruhije uwiteka biri hejuru Uwiteka ari hejuru y'ibyo ngibyo nshuti y'umusaraba. Mwene data mukundwa muvandimwe. Uwiteka ari hejuru y'ibyo byose. Haleluya. Nta kintu na kimwe kimunanira. Nta kintu na kimwe kibasha kuroguya umugambi we. Nta kintu na kimwe Kristo adashoboye. Imana ishimwe. Ni we wenyine. Witwa ushobora byose ni we wenyine wavuze ijambo rikomeye aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe haleluya mwese abarushye n'abaremerewe nimuze nimuze munsange ndabaruhuka ijambo umukire ku isi atigeze avuga ijambo bakomeye batigeze bavuga imana ishimwe araba ngo mwese Ni we wenyine rero ufite ubushobozi bwo guhaza imitima yacu. Ni we wenyine ufite ubushobozi bwo kubohora umutima wawe. Ni we wenyine ufite ubushobozi bwo kugukiza iyo kanseri. Ni we wenyine ufite ubushobozi bwo kukwishyurira iyo deni. Ni we wenyine ufite ubushobozi bwo kukubakira urugo rwawe rugakomera. Ni we wenyine ufite ubushobozi. Restita la bene qui te sta. Ni we wenyine mani shimwe ufite ubushobozi bwo kukubakira urugo na mani tugirire neza. Haleluya. Ngo imyaka ibaye myinshi ngo baramanuriye ngo ndategereza ngo nibiraso reka nkubwire niba ari Imana yavuganye nawe reka nkubwire mu izina rya Yesu Kristo nawe uraje ubaka urugo rwawe Imana tugirire neza haleluya wireba ko hari bamwe bikwiriye nakubwiye ngo Kristo yariho Imana ishimwe wireba ko hari abo bikwiriye wireba ko hari abo bibereye hanyuma wowe bitakubereye oya Imana ishimwe Paulo Petro yaravuze ngo urwandiko Paulo yandike Petro yaravuze ngo yaravuze ngo kera ntabwo twari ubwoko ariko turi ubwoko ngo ndetse turabaraganwa haleluya Imana ishimwe turabaraganwa na Kristo Imana ishimwe nawe rero byakubera nawe byakubera kugira urugo rwiza Nagira ngo utsinde abadayimoni, Imana ishimwe. Nagira ngo utsinde abadayimoni, nagira ngo utsinde iyo myuka mibi iguheza hasi. Jambo ry'Imana, Imana ishimwe, gutegekwa kwa kabiri, 28, Imana tugirire neza. Haravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana, nta yindi password, nta kindi usabwa, nukumvira Uwiteka Imana yawe. Imana ishimwe ngo ukitondera amategeko yose hari aho yavuze ngo imigisha yose izakuzaho araba ngo ntabwo uzaba umurizo ahubwo uzaba umutwe rero wikumva ko uzahera hasi wikumva ko ukwiye guhera hasi wikumva ko hari ibitagukwiri Imana ishimwe cyane hari igihe ugeramo hari ibyo utamukabona n'ibyabariye Urugo rwiza n'urwabariye urusako rwiza n'urwabariye abana beza n'ababariye Imana tugire neza doko ibyiza byose ubiherereza kubandi ukabona ko bitakubereye kubera kazitiro abadayimoni bagukizemo kubera kazitiro abadayimoni bagukizemo hari ibyo ubona ko bitagukwiriye hari ibyo ubona ko bitakubereye ariko reka mubwire haleluya niba warizeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe ukemera ko yazutse restara bene qui de shine more haleluya urumukandida Imana ishimwe urumukandida w'ibyiza byose Nawe wabukomereka Imana ishimwe cyane. Nawe Imana yakubakira urugo. Nawe Imana yagukiza ubwo burwayi. Nawe Imana yagushyira hejuru. Nawe Imana yaguha akazi keza. Haleluya.
erega ntabaremewe kunezererwa gusa ngabandi baremerwa umubabaro ibi ngibi ntago imana ishimwe nagira ngo twumvikane kuri iki kintu mane tugirire neza ntabantu baremewe kubabazwa iteka nta muntu waremewe kubabazwa iteka reka nkubwire birashoboka kuba igihe urimo kimeze nk'aharakabwe ari nko mukabwibwi ari nko mu mwijima ariko reka nkubwire hari umuco w'iteka ukwiriye kukuvira leto pesta hari umuco w'iteka ugomba kukuvira imana ishimwe muri uwo mwijima ubona muri iryo joro urimo ubona budacya imana ishimwe haleluya ndagira ngo nawe wongere kugira ibyiringiro mu mutima wawe wikwicira bariyeri wikwicira umurongo wikwiyakira mu bibi winyurwa n'ubwo buzima bubi ubayemo imana itugirire neza winyurwa n'iyo ntebe yo hasi wicayemo imana itugirire neza haleluya ahubwo zamura gira kwizera muri wowe zamura kwizera muri wowe kuko kristo imana ishimwe cyane haleluya itangira ubuntu imana ishimwe ntabwo arobanura imana ishimwe ntabwo arobanura ku butoni imana itugirire neza ni imana y'urukundo nukora ibyo gukiranuka ukizera imana ukizera umuremyi wawe ni ukuri afite imbaraga zo kugukura ku rwego rumwe akakugeza ahandi imana itugirire neza niwe wakuye dawidi mu ishyamba amukura mu butaka amukura mu kuragira inama aramuzamura amugira umwami imana ishimwe cyane haleluya nyuma by'ukuri iyo dusomye amateka biragoye haleluya imana ishimwe biragoye niyo mpamvu dawidi muri zaburi ya 71 ku murongo wa 6 yari yanditse aravuga ngo ndi ishyano ritangaza benshi ariko wowe iteka ni wowe buhungiro bwanjye bukomeye ni iyihe mpamvu yavuze aya magambo dawidi imana ishimwe ni ibyo uwiteka yari amaze kumukorera dawidi uyu nguyu ni amashuri menshi yize yari kumuhesha kuba umwami ariko munyumve neza ntabwo ndimo guca intege abari kwiga oya kwiga ni byiza cyane imana ishimwe cyane kuko ni imana ikunda abantu bize imana itugirire neza cyane ariko nashaka kuguhamiriza ko nta hantu nta rwego nta hantu imana ndagira ngo nkubwire ngo wikwicira inzira wikwicira nako wikwicira umurongo wumva ko hari aho ubuzima bwawe burangiriye winyurwa n'ubuzima bubi ubayemo ngo wumve ko birangiye imana ishimwe cyane ngo wumve ko birangiye natekereza dawidi akiri hariya mu ishyamba akiragiye intama ntabwo yiyumvishaga ko yaba umwami ariko byari muri gahunda y'imana imana itugirire neza byari muri gahunda y'imana nubwo we ku giti cye nubwo we atabyiyumvishaga hari imana itugirire neza ariko byari muri gahunda y'imana nyamara babandi bakuru be bari barize bari barize iby'amategeko bari barize iby'igisirikare birashoboka kuba bo barabyiyumviraga cyane ko baba bami imana itugirire neza ariko nari nshatse kukubwira ngo niwumvira uwiteka imana yawe niwumvira uwiteka imana yaguhamaga niwumvira uwiteka imana ishimwe cyane imana wizeye uko ugakurikiza amategeko yayo ugakora ibyo imana ishaka ugakora ibyo igusaba ugakora ibyo gukiranuka imigisha uri umukandida wo kwakira imigisha yose ibonerwa muri Kristo Yesu uri umukandida wo kwakira amahoro abonerwa muri Kristo Yesu wikumva nagira ngo mumanemo impungenge zo kumva ko hari abo bikwiriye hari abo byaremewe hari abaremewe kubabazwa oya ahangaha Yeremiya yaranditse mu maganya ya Yeremiya ibice bitatu aravuga ngo uwiteka Imana ntabwo ibabaza umuntu ntabwo inezezwa ntabwo ibabaza umuntu iteka ngo Imana ishimwe ngo naho yababaza umuntu izamugirira ibambe ngo nk'uko imbabazi zayo zingana ngo kuko itanezezwa no kubabaza abantu cyangwa kubatera agahinda birashoboka ko umubabaro waza ariko ntabwo uhoraho
imana itugire neza birashoboka ko intambara zaza ariko ntabwo zihoraho birashoboka ko ibikurwanya byaza ariko ntabwo bihoraho kuko dufite umurengezi kuko ufite ukurwanirira imana ishimwe cyane ufite ukubereye maso ufite uguhagarikiye ufite uri kumwe nawe ufite lebostarakin ufite uwakubanye ufite imana ishimwe umugenga w'ubuzima bwawe niyo mpamvu atakwemera ko uheranwa n'agahinda ntabwo yakwemera ko uheranwa n'umubabaro ntabwo yakwemera ko uheranwa n'intambara ntabwo yakwemera ko uheranwa n'ubwo buzima bwo gupfundikanya imana ishimwe wowe wizere izere mu mutima wawe wizere ko uwiteka ashobora byose wizere kandi n'imbaraga n'ubushobozi bwe bwinshi imana ishimwe haleluya kuko ni wowe wenyine imana ishimwe ukura ku cyavu akicazanya n'abakomeye ni wowe wenyine ukura ku cyavu akatwicazanya n'ibikomangoma imana itugire neza subiza amaso inyuma uribuze gusanga uyu munsi ahuri atariho wahoze haleluya uribuze gusanga hari iby'imana yakoze ku buzima bwawe ariko Yohana imva yari kumva ko hariya amaze kuva mu nguru y'amavuta yari kumva ko bihagije yari kumva ko bibaye yari kumva ko buri yari bwo bwiza ariko nyamara nyuma yo buri ya bwiza nyuma yo kuva mu nguru y'amavuta nyuma hariho no kubona imana imana tugire neza hariho no kubona ubwiza bw'imana hariho no kubona ukucungurwa kw'abana b'Imana Imana itugirire neza kandi Imana iduhana umugisha ndagira ngo rero nawe uyu munsi wa none Imana haleluya yaguhaye abo bana ifite n'ubushobozi bwo kugwa menerivari bakiga Imana yaguhaye urugo ifite n'ubushobozi bwo kurukomeza Haleluya bwo kurukomeza rukubakika Imana yaguhaye biriya byose Imana yaguhaye ubuzima Imana yaguhaye amaboko ifite n'ubushobozi bwo kuguha icyo ukora Imana itugirire neza wikumva ko hari aho ubuzima bwawe burangiriye Imana ishimwe Bibiliya ivuga ngo abana b'Imana tuva mu bwiza tujya mu bundi bwiza iyo niyo ntego iyo niyo mugambi wa Kristo ku buzima bwawe hanyuma rero ikigeretse kuri ibyo byose akazaduha n'ubugingo buhora akazaduha no kubana nawe iteka ryose akazaduha no kuba muri baba babandi Imana ishimwe Yohana yeretswe ari ku kirwa cy'Ipatimo Imana y'amahoro iduha umugisha kandi Imana itugirire neza ndagira ngo uyu mwanya wa none wowe umaze kumva ijambo ry'Imana tugiye gusenga n'Imana wowe umaze kumva ijambo ry'Imana birashoboka kuba warucitse intege birashoboka kuba uyu munsi wa none warakoraga ugakora ujyana n'abandi mu kazi abandi bakaronka ariko wowe bikanga ariko ndagira ngo wumve izwi ryihumure riguhumuriza ko atari uko bizahora Imana itugirire neza birashoboka kuba uyu munsi wa none abo mwashakiye rimwe barabyaye bafite abana uyu munsi wowe uracyategereje Imana itugirire neza ntabwo Imana yakuretse Imana ishimwe ntabwo Imana yakuretse mama ntabwo Imana yakuretse papa ntabwo Imana yakwibagiwe Imana ishimwe ntabwo Imana yakuretse nawe umugambi w'Imana nawe ineza y'Imana iraje isore ku buzima bwawe Imana itugirire neza jambo ryaravuze ngo haracyari ibyiringiro witakaze ibyo haracyari ibyiringiro nawe igiti cyatemwa kirongera kigashibuka imizi yacu ipfa kuba yarashoreye mu mazi haleluya Imana itugirire neza rero we gucika intege we kwiheba we gutuka Imana
we kumva ko birangiye, we kumva ko bikomeye, we kumva ko bicite, we kumva ko butari buke. Imana ishimwe. We kumva ko butari buke, we kumva ko bikurangiriyeho. Uwiteka umuremyi wawe yariho, yariho mbere yuko ibikubaho byose bikubaho, yariho mbere yuko ibikurwanya bikugeraho, yariho mbere yuko ibikurushya bikugeraho, yariho mbere yuko ayo madeni aza, yariho mbere yuko iyo cyamunariza, yariho kandi abirusha imbaraga. Tugiye gusenga Imana, Imana itugirire neza. Birashoboka kuba uyu munsi wa none nawe Imana yakugirira neza, nawe Imana yagukura ku rwego rumwe, ku rwego uriho ikagushyira ahandi, yagukura muri ubwo buzima bwo gupfundikanya cyangwa se muri ubwo buzima bw'umubabaro, Imana ikagushyira mu buzima bw'umunezero. Erega dufite ibyitegererezo byinshi byaba Imana yagiriye neza. Imana ishimwe. Nawe hari abuzi, turetse no kureba muri Bibiliya, nawe hari abuzi Imana yagiriye neza. Bariya ntabwo babyihaye. Imana itugirire neza. Iyo yabagiriye neza rero, iyo yabahaye umugisha, iyo yabahaye, iyo yabahaye, nawe ntacyo mupfa. Imana itugirire neza. Nawe yakugirira neza, nawe yaguha umugisha, nawe yakwagura, nawe yagukorera ubukwe, nawe yaguha amahoro, nawe yakuha akazi, nawe yakunezeza, nawe rega. Imana itugirire neza, yaguha kwigukangiza nk'abantu. Imana iduhana umugisha kandi Imana y'amahoro ikomeze ikubake. Imana ishimwe. Erega hari abasenywe n'amateka y'ubuzima. Wowe ukurikiranye iki cyigisho, birashoboka kuba warasenywe n'amateka y'ubuzima, birashoboka kuba warasenywe n'amateka y'ibyubamo, birashoboka ko warasenywe n'amateka y'umuryango, birashoboka ko hari ibyagusenye. Ariko uyu munsi wa none Kristo niwe wenyine ushobora kongera kukubaka, kandi yakubaka ukaba wubakitse, kandi yakubaka ntawe ushobora kugusenya. Kristo ari wakubatse. Imana ishimwe. Niyo mpamvu baba ngo ntawe uvuma uwo Imana itavumye. Imana ishimwe. Haleluya. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe, aho waba uri hose, Imana ishimwe, uzasohora. Aho waba uri hose, upfa gukora ibyo gukiranuka, upfa gukora iby'Imana igusaba, upfa gukora iby'Imana igushaka. Naho umugambi w'Imana, aho waba uri hose, ibyo waba urimo byose, umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwawe. Imana itugirire neza. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Birashoboka kuburwaye, birashoboka kuburwaye, umubiri urababaza, umubiri urababaza. Birashoboka kuba uruhijwe n'urushako, birashoboka kuba uruhijwe n'ibibazo bitandukanye, birashoboka kuba uruhijwe n'ubushomeri. Kristo aracyatanga akazi. Imana ishimwe. Aracyatanga akazi. Erega yagahaye bariya mwiganye, nawe yakaguha wikwitira inzira, uvuge ngo njyewe se byakwemera, njyewe se byakunda, njyewe se barandeba, njyewe se baranzi, njyewe se baranyumva, njyewe se barambona. Abo bakumva ni bande, abo bakubona ni bande? Kristo apfa kubakuzi. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo tugaragara nk'abatazwi nyamara turi ibirangirire. Ni iyihe mpamvu turi ibirangirire? Nuko tuzwi n'uzwi na bose. Imana ishimwe. Nuko tuzwi n'uzwi na bose. Imana y'amahoro iduhane umugisha. Reka dusenge Imana. Data turagushimye. Lesta la bele kotali maragide sta. Izina ryawe nirihimbazwe. Uri uwo kwizerwa, uri uwo kwiringirwa. Mana tugufite, ntabwo twifuza undi murengezi. Girira neza umuntu wese umaze kumva ijambo ryawe. Nyemerera ijambo ryawe uriherekereshe imirimo n'ibitangaza, kandi ukuboko kwawe kwiza kube ku bantu bawe. Mu izina rya Yesu Kristo, mwami abarwayi bakize, abafite ibibazo bitandukanye, reka ubabere igisubizo. Mu izina rya Yesu Kristo, abafite imitima ikomeretse, reka ubomore, kuko ari wowe Data ushobora byose. Urakoze. Icyubahiro n'ikibi cyawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.
Shalom. Mwari kumwe na evangeliste Kwizera Imani duhana umugisha. Amen.